Mukunzi DMT Rwanda ndagusuje cyane nongera kukwifuriza amahoro y'Imana kandi nkwifuriza umugisha w'Imana kubera yuko wahisemo neza cyane ari ukora ino video ari ukora subscription ari like na comment ni ibintu by'ingenzi cyane kandi umunsi ku munsi ntago nzajya ngutindira buri uko ide nziza cyangwa igitekerezo cyiza kije cyubaka umuryango cyangwa cyuvuguruzamo gake kugira ngo bigende neza nzajya mpita nkikugezaho akanya ku kanya. Ku itariki 13 z'ukwezi kwa gatandatu mwabonye ko umunsi wahariwe ababyeyi b'abapapa. Ariko niyo nzengura ku mbuga nkoranyambaga ndeba nyine ase abantu twaje twifuriza koko abapapa umunsi mukuru mwiza nkangiye cyangwa se mu kingo n'undi muntu wese hari abatubyara hari n'abo twashatseho nk'abagore bo barabizi neza. Ariko se abagore mwashatse mufite abagabo byagenze bite ku munsi wo ku 16 z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka? Icyo nabonye nawe waba warabonye ku mbuga nkoranyambaga nyinshi cyane nuko abaje bapostinga abantu bose bifuriza umunsi mukuru w'abapapa, abagore benshi cyane agiye mbasha kureba bapostinze ababyeyi babo b'abapapa. Kandi afite abagabo mana byaranya abana. Tugiye kureba ngo ese ni kubera iki byabaye yuko abagore benshi na postinga abantu bababyaye kurusha abo bashakanye nabo. Umwanzuro wakihereza cyangwa kimwe utahita ufata umurongo yenda se ngo uciteka nuko abagore batabohokeye cyane ari ugushyira hanze abagabo babo cyangwa kubirata cyangwa se mu kimwe kwavuga amagambo meza kuko bazi neza yuko mu ngo wabo ibyinshi ntago bimeze neza. Babwire imiryango y'uno munsi ntago itekanye na busa, harimo urwishishwe rwishi cyane, ntago abagore n'abagabo babanye neza, nta nubwo kubirata byoroheye buri muntu nkaho usanga ari kuvuga ngo umunsi giye kurya uwo ndata ariko sindi burate umugabo wanjye, kandi mu by'ukuri uri kurata wabyaye wakubyaye kugoma no kurata wakubyariye. Ikintu cyari ngiki rero muri no minsi mwumva inkubiri nyine ya buri munsi y'abagore bagenda batandukana n'abagabo babo, abagabo batandukana n'abagore babo bigizwemo uruhare n'umwe muri bo cyangwa se bombi babyumvikanyeho, ariko mu by'ukuri biterwa n'ibintu bitandukanye. Ariko nkuko nagiye mbivuga mu biganiro bya mbere hari ikintu mugomba kwitondera abantu mutarashaka. Ikintu cya mbere ni iki ngiki, ntabwo wabona kuneza ku bintu byose mu buzima bwawe bw'umuryango, ariko hari ikintu uzi wabura ntirwubakike. Icyo kintu kiteho mbere yo gushaka. Aho kugira ngo ware n'umuntu mutishimiranye noneho ejo nyuma usange nyine ibigaragara hanze ntimwishimiranye kandi no ku mbuga nkoranyambaga aho ngo yemeje gusohokera kwereka abantu yuko ufite wowe wirata ni utirata umugabo wawe ukeka ko bibona gutewe. Rero uko ingo zigenda zishobora gutandukana ibimenyetso bimwe na bimwe nk'icyo mwabonye ku munsi w'ejo washize ku 16 z'ukwezi kwa gatandatu ntago abagore n'abagabo babanye neza. Ntago babanye neza kubera impamvu zitandukanye cyane, ariko se ibi guterwa n'iki? Twaca umurongo aho ngaho. Impamvu ya mbere nayiguhaye, wowe niba ugiye gushaka umugabo cyangwa umugore hari ibintu uzi wowe byabara mu rugo rwawe ukumva ntago wishimye. Ikindi niba ugiye gushaka umugabo cyangwa umugore wibeshya kubera ko ibyo ushaka urabizi, ubu ugiye kubeshya we azagutara ku minsi zaba yicumye muri kubana. Rero fata umwanzuro nyakuri ubuyobora ubuzima bwawe mu rugo, ariko mu rugo uzaba rutekanye bishingiye kuko icyo uzaba urushaka mu nyakuri uzaba uri kukibona ku muntu mwashakanye. Rero abagore ko mutishimiye abagabo banyu cyangwa se abagabo mutishimiwe, ngiye nagarukira ndeba ku ruhande rw'abagabo ndavuga nti byanze bikunze niba twebwe abagabo tubona neza ko turi kubireba neza ko abagore twashatse bari gusingiza base kurusha uko badusingiza kandi turababyeyi twarabyaranye nabo, harimo icyo mu gihe ubanye umukobwa iwabo ugiye kumugira umugore, ese wabanje gusobanukirwa neza uko yari abayeho mbere y'uko ashaka? Wabashije kumenya umubano we n'ababyeyi be, uko yubatse ubuzima we na se, uko yamufataga mutonesha cyangwa mubonera bike mu bigenze akeneye, wabashije kubimenya? Niba warabimenye se noneho rero waba witeguye kugenda ugusumbisha ubwiza bw'umubano wawe n'umugore wawe ubwo yabonye iwabo? Kuki utuma umwana akumbura se kukurusha? Kuki uri gutuma umukobwa akumbura gusabana n'ababyeyi be kukurusha kandi we mwashakanye? Harimo icyuho. Bagabo mufite inshingano nanjye ndimo zo kugenda tugakora uko dushoboye cyane kugira ngo twongere dusumbye ibigwi base w'abakobwa. Sinzi niba uri kubyumva neza. Ukeneye gusumbya ibigwi se w'umukobwa. Hari umuntu wigeze kumbwira rimwe ntabwo yabihame, ariko mu byumve neza ngo ntabwo umuntu agiye gushaka arambagiza umukobwa ahubwo arambagiza umuryango agiye kumukuramo. Mu kurambagiza umuryango ugiye gukuramo umukobwa harimo urwihisho rw'uko uwo muryango nibura hari ibyo wahaye umukobwa nawe uzabasha gushingiraho ubasha kumurera cyangwa umufasha kugira ubuzima bwishimye. Umugabo urera umugore wawe kimwe nuko umugabo nawe akurera, ariko ntawaje kurera undi, mwembi mugomba gufashanya kugira ngo ubuzima bwanyu buryohe cyane kuruta. Ariko niba habaho ko we mukobwa umugabo gusumbisha nyina wamubyaye, cyangwa se bibaho ko wowe mugabo
umugore agusumbisha se wamubyaye kandi uri mwashakanye, aho ngaho mwicare neza mujye murebemo niba nta cyuho kiri mu mibanire yanyu ishobora gutuma umwe yatekereza iwabo cyane kurusha uko atekereza urugo ari narwo atuyemo umunsi ku wundi. Ni DMT Rwanda, ntabwo nzabaha agahenge n'umunsi n'umwe kubera ko tugomba gutekereza umunsi ku wundi ikiteza imbere umuryango, kandi uwo muryango no tubamo umunsi ku wundi, impamvu ugomba kumenya ikiri kuba ni ikihe, cyatewe n'iki, ese niba biri kuba gutya biratanga iyihe shusho y'igihe kizaza kizabaho. Nta kindi nyine, niba ingo zitishimye nyine ni ugutandukana. Gutandukana rero siko dushaka kubaka umuryango, ntabwo twavuga ngo turerere abantu mu umuryango udahari. Abana bari hehe bazarerwa n'abandi? Mugomba rero kugira umwana mu burema ufite ipfundo rikomeye cyane zatuma wowe umugabo na mugore mwishimirana, ariko pe ntabeshye biteye nyine kutamererwa neza ku mugabo wese wumva wiyubashye cyangwa ufite ahazaza heza nk'umugabo, kubona umugore wawe yirata se kandi nawe uhari wakwiye kuba uri kwiratwa nk'umubyeyi umubyare n'abana akakwishimira nk'umugabo. Nibura ayo magambo yanditse kuri se ni meza, ariko nakakwandika ahandi meza. Hari n'abahisemo gupostinga nyine ko abagore barera imyanya yombi nk'umugore n'umugabo, kandi afite umugabo ubizi neza, ariko akumva yuko byanze kuntu cyashyira hanze ari ishema afitiye abagore barera abana bonyine. Bivuze ngo nawe mugabo ugomba kwitekereza neza ukareba niba koko muri urwo rugo ufite, nubwo atakuvugaho amagambo runaka yenda gupostinze, ariko hari impamvu runaka ugomba kumenya niba koko uri gutanga ibikwiriye ushobora gutuma umugore yumva ko nawe ari kumwe n'umuntu mu rugo. Ni ibanga ryawe ugomba kugendana ukarimenya neza kugira ngo bikugire akamaro, urugo rwawe rwishime, ejo tuzisanga mwatandukanye kandi bitari ngombwa cyane. Ciao ciao, nta gutinda. Niba ufite ukundi kuntu byumva ubimbwire muri comment hano munsi, then you like, you can share and subscribe. Thank you.